nitwa muri inkorera idembe TV. Kuki mwaririmbye ngo iwacu ni Nyarugenge manuka igikondo ugariremera. Nari nkase nje mu Rwanda tutahaheru. Yego. Ni iwacu si kure cyane. Nikimenyimenyi ndahavuye ubwo navuga abantu bakuru byewe mvuye ino. No. Manuka igikondo ngariremera kubera ko Mushimire cyane amashimeshi cyane ku mubyeyi Cecile Kayirebwa. Yego. Ikindi abantu muvuga hari igihe abantu bashobora kuvuga izina ryawe nabi. Ndagira ngo ntungure umuntu mubaze ngo amazina ye ni nayahe. Ikambazo y'umukobwa amazina ye kuntu yitwa ngo iki uri ya muhanzi. Yitwa Cecile Kayirebwa. Reka twumve undi. Sinzi uvuze. Yitwa Cecile Kayirebwa. Mama we, nibyo? Uyu mwana avuze nibyo? Twagira ngo ushyire umucyo ku izina ryawe. Mwegereze mikoro kugira ngo twumve. Kayirebwa. Kayirebwa. Kuko Kayirebwa. Karabavuga ngo ni Kayirebwa. Data yagize Kayirebwa. Bishatse kuvuga ngo ni bakarebe. Ndabizi se bakajya Imana uzamumbariza. Urakoze cyane turagushimiye. Kuba abantu waganire nabo ubyakire gute mubyeyi. Cecile ni Ikilatini. Cecile ni Igifaransa. Kandi rero akaba yari umutagatifu wari umupatroni w'abaririmbyi. Kikaba ari cyo kimwe mu bintu byatumye data rwabaga abinyita ko yaba umuririmbyi yakundaga kuririmba cyane. Yakundaga kuririmba twabaga turirimba buri mugoroba byanga bikunda ntabwo twashobora kurya amatitere gusa. Bitari ukwitoza byo kuririmba gusa. Bavaga ku meza tukaririmba mbere yo kujya kuryama. Kandi kubera ko twari cumi n'abiri nk'intumwa za Yezu wa mugani wa mama aterega buriya ageze ngo ni Yezu ati bose bazamenyere yuko muri intumwa zanjye nimukundana nk'uko nanjye nabakunze. Yageraga n'ijwi ry'igitangaza igari rinini ukabona kujya kuryama aramaze kutubwira ko ntidukundana bazamenyera ko turi intumwa ze. Yo. Ni byinshi twakubaza kubwira bugacya rukiza ngabo hari icyo ashaka kukubaza. So rwangabo rw'abagabo mu mateka nigeze kukumvana wambwiye ko yari azi kuririmba koko ko yakundaga kuririmba ariko ngo ko yaririmbaga ikiratini cyane hariya kuri Saint Famille. Rwose yararirimbishaga ahubwo iriya korali ya Saint Famille. Yego. Hanyuma indirimbo yitwa Umunezero iyo umuntu ayumvise yumva ari nka imune nationale. Ntakubeshye pe. Ntakubeshye ndi rukiza ngabo ndaha umuntu yumva ari nka imune nationale. Iriya ndirimbo kuyiririmba cyangwa se kuyihanga kuyandika kuyishyira mu byuma byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo se abantu tujye kuyisama twese twumve ari nka imune nationale n'ubu ngubu
numvise ko muyitera abari aha ngaho bose bagakomeza ndetse n'abari guka radio muhabura muziko ari nayo yayifunguraga biriya bihe byawe wabyumvise ute iriya nganzo yabyutite yakugize inganzo ite wokabyara reka mbiniraho kandi ubwo twamenyaga iriya ndirimbo rero iyo ndabizi kaneza neza no kutari nibuka neza neza icyo gihe cyayo ko nari ndega nakoreshaga niwakishaga inzu ya data aho ngaho i Remera noneho bukeye mbona abakozi mbere azagira avuga numva rero mu bakobwa n'abahungu basaza bajya kutari rumwe abakozi baze kare naho ubundi bizira saa yine aho turi bubonere umwanya wo kuva i Kigali tukagera i Remera turagenda rero noneho ngo urumva nazindukaga kare nkajya imbere y'umuryango kugira ngo abakozi baze ndebe iyo misozi imbere yanjye ni ukuri kubona nta kindi kintu cyabiteye narahareye gusa numva ndahafunze ayiwe no binzamo gusa ntubwo inganzo yasobetse n'umunezero rero nimureke mpembe u Rwanda rwose misozi bisiza nyine nareba ijuru nkabona ni ryiza nareba nkabona neza nabona agasozi nkabona ni keza nabona basi numva mbese byandenze yewe waganira na Cecile Kayirebwa ntiyacutsa reka twoyayo reka twoyayo dukomeze dutarabira ababyeyi dutarabira u Rwanda duterekere ababyeyi bareze abakobwa nk'aba bareze Kayitesi na Kayirebwa kuri uyu mugoroba bakaba badutaramiye ni ababyeyi beza cyane reka tubabaha amashyi n'impundu kuri uyu mugoroba aho bari bumve rwose ko tubashimiye.